wicara ngo wandike igitabo cyaka mbese chapitre ya kabiri urabanza ugende uyikurura umunsi ku wundi umunsi ku wundi umunsi ku wundi kugeza aho ya chapitre ya kabiri imagination uyishushanya neza kugeza kuri plan final ugatangira energy gutigitira muri izo mbaraga aho niho noneho wicara ugafata rwapapuro rwawe cyangwa kanga kayika ukeza ahasiga ukibaza biriya bibazo bibiri namaze kubaza bivuga biti niki gituma nakoze ibyo nakoraga kuriya niki roho yanje noneho yifuza uguri kumva yuko niki gituma nakoze ibyo nakoraga urabugiye muri chapitre ugiye gufunga nukuvuga yuko urabasha kwihuza mu byukuri uricara wibwiza ukuri ufunge wibwiza ukuri usubira inyuma ufatiyo dosiye yawe yo chapitre yawe ushaka gufunga wihuse uyifungure urebe ibyangombwa ibyo wizemo usobanukirwe impamvu wakoze ibyo wakoraga numara gusobanukirwa ibyangombwa inyigisho ukuyemo uzaza uyijyane izagufasha mu buzima mbese muri yo chapitre yindi ugiye kwandika nago ari ugupfa kuvuga ngo niyo mpamvu babwira shuti yanjye iyo nza kubona ikiganiro nk'iki ngiki nanjye ari ibintu byinshi babyarandinze nago ari ukuvuga ngo ngiye kwicara gusa ndandika gutya na gutya urandika ushobora kwandika ariko ntibije mu bikorwa kuko ugomba kubanza plan final ugomba kubanza kwigira mu mutwe ikaba kuri muri wowe kuburyo utangira kuyitigitira mutari wayijyamo